Mu by'ukuri abantu bafite ubumuga nk'uko tubizi ntabwo ari ubwo nk'uko byahoze kuba abantu bashobora kujya ahantu hamwe bakishima bakabyina bagakina bakidagadura kudaheza abantu bafite ubumuga ni inkingi y'ibanze mu kuzamura ireme ry'uburenganzira bwa muntu amajyambere arambye amahoro n'umutekano ibi ndetse binashingiye ku muhigo w'umuryango w'abibumbye wa 2030 aho amajyambere arambye nta muntu n'umwe akwiye kuzaba yarasize inyuma ubushake bwo kubungabunga uburenganzira bw'abafite ubumuga ntibifatwa nk'ubutabera gusa ahubwo binafatwa nk'igishoro cy'ejo hazaza muri rusange ku batuye isi ku itariki 3 Ukuboza buri mwaka uyu nguyu bari umunsi mpuzamahanga w'abantu bafite ubumuga aho uyu munsi bwa mbere ushyirwaho ku buryo budasubirwaho watangajwe n'umuryango w'abibumbye ONU icyo gihe hari mu mwaka w'1992 nubwo na mbere hari haragiye havugwa ingingo zitandukanye ariko ni muri uyu mwaka bemeje ko uyu munsi ugomba kubaho kandi ukajya wizizwa buri mwaka ku isi hose uyu munsi urizizwa by'umwihariko ahangaha mu Rwanda mu mwaka 2020 wahawe insanganyamatsiko igira iti duteze imbere serivisi z'ubuvuzi no guhangana n'ibyorezo ku bantu bafite ubumuga uyu munsi ubwo wizizwaga ku rwego rw'akarere ka Rubavu mu mwaka 2020 umuhango wabereye mu murenge wa Nyundo nakubwira ko hari hatumiwe abayobozi bo mu nzego zitandukanye by'umwihariko ikigo gisanzwe cyita ku bafite ubumuga cyitwa Ubumwe Community Center cyari gihari itangira rya gahunda zose ryari riteganyijwe ku isaha ya 4 za mu gitondo ariko ku isaha ya 3 n'igice imodoka zirimo abaturutse mu kigo cya Ubumwe Community Center zari zisesekaye ku Nyundo mbere y'uko haba igikorwa icyari cyo cyose babifashijwemo n'itsinda ry'abacuranzi ryiganjemo abafite ubumuga bo mu kigo cya Ubumwe Community Center abaturage babanje gukora mu mihogo bagaragaza uburyo bishimiye uyu munsi umushyitsi mukuru muri uyu munsi ni umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Ishimwe Pacifique nyuma yo kwerekana abandi bashyitsi yari kumwe nabo hakurikiyeho umwanya wo kureba bimwe mu byakozwe n'abafite ubumuga babarizwa mu kigo cya Ubumwe Community Center ndetse n'abandi bo hirya no hino ariko bafashijwe n'iki kigo Disability is not inability haba muri covid nta niteje imbere ntabwo nigeze niteze inyuma nitaye ku bantu bakunda amasaro ataguye neza nabakoreye amanatero atandukanye y'ubwoko bwinshi nitaye ku bantu bakunda amajipo atandukanye nabakoreye ijipo nziza nita ku bantu bakunda kugira imbeho nabakoreye umupira mwiza nitaye ku bantu bakunda kugira imbeho nabakoreye sharupe nziza nitaye ku bantu bakunda koga amaga nabakoreye amaga meza kandi yagukeje nitaye ku bana mbakorera imipira myiza cyane ayabamara imbeho murakoze mugire umunsi mwiza w'abafite ubumuga nize mu Ubumwe Community Center si ibyo gusa hari n'indi myuga myinshi nize ariko
ubutayeri nibwo nahisemo ikiri imbere kuko nibwo nabonye ufite amafaranga muri ubwo butayeri rero harimo ibikapu mureba ngaho imbere yanyu haba iby'abagabo iby'abadamu na hano hari ibindi mu by'ukuri rero nkaba mbona ko ibi ngibi bimaze kungeza ku rwego rwiza kubera ko nta kibazo cy'agasabune nagira mu gihe mbere nabaga mfite ikibazo cy'aho ndi bukura umwenda cyangwa se ikindi kintu nkeneye mu buzima mu by'ukuri rero nishimiye kuba kubereka ibi ngibi nakoze harimo ibikapu by'ubwoko bwose iby'abagore ndetse n'iby'abagabo murakoze reka tumushimire akurikira n'undukurikiyeho murakoze nanjye ndi mwarimu uhagarariye b'abana bafite ibibazo by'ubumuga bwo mu mutwe murabizi bifite n'icyorezo cya covid ntabwo babasha kwiga ngo baboneke ubu rero byabaye ngombwa yuko nzana ibyo bakoze ahangaha basigaye bakora gushyira ibifuniko ku majenda ushatse igitabo cyawe wagihindura ukagishyiraho umwenda ahangaha bakora y'amanvelope akenerwa mu mabutike ubu ngubu hari benshi bafite n'ibiraka bajya bakora ku mabutike bakabahereza amafaranga ababeshaho ibi byose ni amadizayini bashyiramo ugasanga ajenda ihawe agaciro itari isanganywe murakoze njye nitwa Kabano Martin nkaba mpagaze hano nshaka gupresenta umukino wa goalball ukinwa n'abantu batabona bo icyo nababwira kuri twe twari twihebye ko tutazongera gukina kandi n'umuntu wese ugize ikibazo yari asanzwe akina siporo runaka yabonye bigenze gutyo ariheba ariko twe ntabwo twihebye twagize amahirwe tubona umukino ukinwa natwe uwo mukino ibintu muri kubona ndi gupresenta hano imbere uyu mupira dukina tumvisha amatwi n'iyi myenda uri kubona hano niyo dukina n'ama ekipema byose tukaba twitwa Lion Team tukaba duhagarariye akarere ka Rubavu n'ibi bikombe akaba ari twe twabizanye murakoze nanjye ni kwandagije Imana Innocent nkaba ngiye gupresenta imashini ya Braille iyi mashini ya Braille ifasha abantu batabona kwandika bakaba bayikoresha biga ama alphabet ni ukuvuga ngo akano kantu kari hagati hano ni space noneho ututunuza turi hano twose turema ama alphabet ni ukuvuga ngo twebwe dukoresha imibare ntabwo twandika alphabet zimeze nka ziriya z'ababona twe ni ukuvuga tugendera ku mibare ni ukuvuga noneho iyo wanditse gutya ukuboko ifirimbi ikabivuze ni ukuvuga ngo bibaye guhaye sinyare ko umurongo urangiye ugahita ukanda kuri kano ukongera ugahita ujya ku wundi murongo murakoze nitwa Uwimana Jean Marie Vianney nkaba mfite ubumuga bwo kutabona mbere na mbere ndabanza gushimira leta yacu iyo yabonye kare ko ubumuga atari ubushobozi buke njyewe uhagaze hano mbifitiye ubuhamya bukomeye nkimara kurangiza amashuri yisumbuye nagize ikibazo cyo kutabona mara imyaka hafi itandatu nicaye mu rugo nta kintu nkora igihe hagegaho gahunda bitaga EDPRS imbaturabukungu mu nkingi zari zigize harimo inkingi imwe yavugaga imibereho myiza y'abaturage bivuga ko twese tugomba kuzamukira hamwe ntawe usigaye ni muri urwo rwego naje kubona buruse y'abantu bafite ubumuga njya kwiga muri college of education University of Rwanda nubwo nizo mfite ubumuga narangije mfite amanota meza cyane narangije mfite distinction bitewe nyine n'ibikoresho binyuranye byadufashaga leta yabaga yadushakiye ikindi ndangije kwiga no ku isoko ry'umurimo mwumvise no mu ndirimbo baririmbye ko babivuzemo no ku isoko ry'umurimo sinahatanzwe nahise mbona akazi kubera ubumenyi nahawe ubu ndi umwarimu mu mashuri y'uburezi bw'ibanze bw'imyaka 12 kandi nkora neza maze kuba indashyikirwa inshuro ebyiri mu murenge wa Gisenyi ndetse no mu rwego rw'akarere nabaye wa kabiri ushobora kwibaza rero uti se amasomo yawe uyategura ute kandi utabona mu bikoresho leta igenda itugenera hano mfite computer ya positivo nahawe maze kuba indashyikirwa irimo porogaramu yitwa JAWS
iyo programme nimfasha gutegura amasomo yanjye. Ni kuvuga ngo ni programme ivuga ikintu cyose ukozeho kuri computer irakivuga. Nkubu hano mfite programme nise Teachers Activity, rimwe nkorera activities zanjye zo mu ishuri. Ngira ngo murumva ko irimo imbwira programme ziri kuri desktop. Aha niho negurira note zanjye nkabasha no kuziprintinga. Nagize n'umugisha ku umwe bafite machine printing izi note zo muri computer zigasohoka ziri embraye nkabasha kuzisoma nsobanurira abanyeshuri. Murakoze. Nitwa Kabasha Mugabo Inosa, haba ndi umutekinisiye ukorera ku kigo Ubumwe Community Center. Mu by'ukuri ibi biri aha ni bimwe twakoze muri kino gihe cya COVID, ariko hari n'ibindi bitari aha ngaha. Ndabapresenta ibiri aha. Murabona hari igare ry'umuntu ufite ubumuga. Mu by'ukuri murabizi neza ko muri kino gihugu cyacu amagare ni kugira ngo aboneke ntabwo biba byoroshye, nta n'ihandi hantu akorerwa usibye hanze y'igihugu cyacu. Muri COVID rero twashatse uburyo twakwiga uburyo twakora igare ry'abantu bafite ubumuga kandi rikomeye ku buryo butworoheye. Urabona hari inyuma hari amagare mashya yaturutse hanze, ariko yo iyo ricitse gusudirika ni ikibazo. Iri ngiri rero rikozwe mu bikoresho biboneka hano mu Rwanda kandi ku buryo bworoshye. Urabona rigizwe n'amatiyo asudirika, rikozwe n'imbaho zo mu biti nabyo biraboneka. Aka twakoze ni akagare k'umwana muto ushobora kuba yiga muri primeri. Murabona ko n'ahandi inyuma twashyizeho akantu ashobora gushyiramo udukayi twe agiye nko ku ishuri cyangwa utundi tuntu. Murabona n'aha ngaha n'ubundi hari irindi gare twakoze ryo ritandukanye n'iri ngiri. Akagare twakoze niko ka mbere twari dutangiye kwiga gukora, ariko iri ngiri ryo riracyariye muri gahunda yo gukorwa. Murabona ko ntirirarangira. Iri gare aho ritandukaniye n'iri ngiri, iri gare ryo rirahinwa ku buryo bworoshye. Umuntu agiye nko mu modoka ku buryo ashobora kurikunja akarishyira mu modoka ku buryo bworoshye, ariko ntabwo turarirangiza neza, biracyari muri gahunda yo gukorwa. Aha ngaha nanone murabona hari insimburangingo, iyi bayita porteze femorale. Ni insimburangingo y'umuntu wacitse akaguru ariko kacikiye hejuru pito kacikiye mu ivi. Hari n'uburyo ihinika nayo ku buryo bworoshye. Iyo umuntu yicaye mu modoka cyangwa se yicaye ku ntebe ku buryo ashobora guhina nta kibazo. Izi ngizi rero twe ntabwo wenda twari twabona ubushobozi bwo kuba tuzikora, ariko turazirepara ku buryo bworoshye. Aha ngaha hari inyunganirangingo. Ni umuntu ufite akaguru kagufi ku buryo ushobora kugakora n'ubundi akaba yakambara akagenda neza nta kibazo, nayo turayirepara. Hano nanone hari insimburangingo y'akaboko. Urabona ni akaboko k'umwana muto, akaboko kacitse gacikira nk'aha ngaha, ariko ashobora kuba yakambara, gashobora kuba kanamufasha gufata ibintu bitaremereye cyangwa se biremereye yifashije akandi kaboko afite. Aha nanone hari imbago, ni kane. Ni murabona nk'abantu bafite ubumuga hano benshi bo baranazifite. Iyi nayo ifasha umuntu ufite ingufu nke zo ubushobozi bwo kugenda, yaba ari uwacitse akaguru cyangwa se ufite akaguru kadafite ingufu. Iyo rero ari umuntu ushobora kuba yagendera kuri ebyiri n'ubundi zine ebyiri, ariko nazo murabona zisa naho zirangiye ariko ntizirarangira neza, zari zisigaje irangi. Hakaba hari indi nayo urabona iyo yararangiye itewe akarangi. Mu by'ukuri rero ibi ni byo twabashije kuzana, ariko hari n'ibindi tutabashije kugeza aha ngaha twakoze nabyo muri COVID, biri nko ku bumwe n'ubundi bitewe n'uburyo bingana. Hari igare twakoze y'amapine atatu
banyongesha amaboko yararangiye naryo riri ku bumwe ndetse hari n'andi magare twari twakoze ariya apakira imizigo igare rishobora gupakira nka toni nk'eshatu cyangwa ebyiri bitewe n'uburyo ringana muri iyi covid rero nibyo twakoze ntabwo twicaye nk'abantu bafite ubumuga urabona ko natwe twabashije kwiteza imbere kindi turashimira ikigo ubumwe community center gira ngo abantu bari hano abenshi barakizi ni ikigo cyadufashije kuva tukiri bato kurinda tumaze kuba bakuru cyane ko wenda nk'ubumenyi dufite ahangaha n'ubundi ni ikigo cyadufashije cyatwishyuriye amashuri natwe turi gufasha barumuna bacu bakuru bacu ababyeyi bacu ku bushobozi buke bafite bw'ingufu zabo ariko tuzi neza ko mu mutwe ho nta kibazo hanjye mfite ubumuga bw'ingingo ariko ndashoboye turabashimiye rero mwakoze cyane aha murabona ko dufite ibishushanyo bitandukanye icyakora turi kumwe n'abana bafite ubumuga kutumva no kutavuga bigerwa rero twiga inyajwi ingombajwi tukaziga hanyuma tukanabifatanya n'ubundi no kugira ngo umwana agire ubumenyi butandukanye niba umutumye ikiyiko afite ururimi ashobora gukoresha noneho atari bya bindi byo gushakisha aho abantu bakoresha icyitwa gestures uru ni ururimi rwabo niyo mpamvu kwiga a b c d bigenda gahoro gahoro bitewe n'urwego nk'uko n'ubundi bisanzwe bigenda mu mashuri asanzwe ntabwo abantu bazafatira a igihe kimwe nta nubwo bazafatira rimwe amarenga runaka urugero nimba uri kumwigisha ikiyiko ugomba kukimwereka neza hari uzahita abifata ariko nanone hari uzabifata ari uko anyuzeho igihe kirekire ubwo rero turacyafite n'ubundi mbogamizi ku bihereye no kugira ngo bigire ibikoresho birambye urabona iyo duhora dushushanya bya buri gihe n'ubundi ibyo nabyo bituma hatakara ibikoresho byinshi cyangwa se bikadutwara n'igihe twakagombye kuba turimo tubafasha ariko yenda ubwo dictionary cyangwa se ubwo ururimi rw'amarenga ruri kugenda ruhabwa agaciro mu gihugu cyacu twizera tudashidikanya ko nabwo ruzagera ku rundi rwego ndetse n'inzego zose zikaba zibasha kurwisangaho urakoze cyane abafite ubumuga bigirira icyizere cy'ejo hazaza turashoboye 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 abafite ubumuga bigirira icyizere cy'ejo hazaza turashoboye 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 Tumaganya b'amapfobya aho mutari abantu babita amazina adakwiriye rwose ikiramwa muntu tubaho urukundo wibasetsereza barashoboye abafite ubumuga bigirira icyizere cy'ejo hazaza turashoboye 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 kugeza uyu munsi intambwe yatewe ni nziza mu gushyigikira no guteza imbere imibereho myiza y'abafite ubumuga umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'abafite ubumuga mu karere ka Rubavu Kagaba Jeannette nawe yari mu bashyitsi bakuru bari bitabiriye uyu munsi mukuru mu ijambo yatambukije yarabihamije avuga ko umusingi umaze kubakwa ugaragarira buri wese nyakubahwa shiti mukuru bajya kubaha muteraniye ahangaha baje kubasuhuza kandi babwira ngo kuri iyi nshuro twizihiza umunsi mpuzamahanga w'abantu bafite ubumuga njye indamutso yanjye ni ukubabwira ngo isabukuru nziza kuko ariwo munsi na cya kimuga cyari hehe cyari inyuma cyagiye ahagaragara ubwo rero nk'uko umwana yuzuza imyaka yavukiyeho bakamutegura isabukuru kuri tariki eshatu buri muntu wese ufite ubumuga azi neza ko ariho umunsi nawe bamubwira isabukuru nziza
kuko nibwo uburenganzira bwe bwabashije kujya ahagaragara nibwo ababuharaniye babashije kuba bakumva ko hari umuntu nubwo afite ubumuga ariko nawe ari umuntu icyo wamwita cyose icyo wamubwira cyose ukabanza ukibuka ko ari umuntu kugira ngo mbasayo mwigore ubwire mugenzi wawe umunsi mukuru mwiza nanjye nabahobe umunsi mukuru mwiza kandi mwakoze kuza kudushyigikira mwakoze kuza kubana natwe buri wese wasize gahunda ze yari afite akazirikana itariki ya gatatu akavuga ati si yafite ubumuga si bo bonyine bakagombye kwisanga mu gikorwa ariko reka nanjye nsige kariya nari mfite kujyaho uriya mubyizi nari mfite nze nifatanye nabo ni abaturage b'u Rwanda ni ibiremwa by'Imana Imana yaremye itatugishije inama mwakoze agaciro kanini natwe biratunezerewe kandi biratunyuze ahagaze ahangaha ngira ngo mbashimire ku bikorwa byinshi byiza twabashije kugeraho muri uyu myaka ishize ngira ngo ni itanu ibyo twabashije kugeraho si twe twenyine twabifatanyijemo n'inzego z'ubuyobozi n'abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo uyu munsi mu karere ka Rubavu umuntu ufite ubumuga aba akitwa umuntu ufite ubumuga atari ikintu cyangwa se atari ikimuga tube twicaye ahangaha kandi uwo ndumva avuga ngo wewe ngo bya bimuga byateranye hari ubundi najyaga ngenda nigenzagenza aho turi bukore uwo munsi wagera ku muhanda turi kujyayo tukuyobore kandi hagiye bya bimuga iryo jambo ntabwo naryumvise niyo mpamvu nshimiye iyo ntambwe nziza iyo myumvire igenda izamuka kandi n'uruhare rwa buri wese si inama y'igihugu y'abafite ubumuga gusa ahubwo ni buri wese ugenda akabigira ibye niyo mpamvu mvuze ngo bikwiye ku mutima nabashimiye buri mwese ndetse n'abatabashije kugera aho ngaho mbere y'uko mbabwira ibikorwa twagezeho reka nshimire abafatanyabikorwa ntacyo twageraho twebwe ubwacu muticaye ahangaha ngo mudufashe ntacyo twageraho ibikorwa bihariye inzego z'ubuyobozi kuko inzego z'ubuyobozi ni abantu ahubwo iyo buri wese abifashe akabwira ijisho rye ukaba ijisho rya mugenzi wawe ibikorwa bigenda neza ndetse bikaba byagera ku rwego rushimishije umuntu atateganyaga muri iyi myaka itanu bimwe mu byo twabashije gukora cyangwa kwibandaho hariho ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage serivisi z'ubuzima habayeho igikorwa cyo kuvuza abaturage bafite ibibazo bitandukanye nk'abafite ibibazo byo mu mutwe ku bufatanye n'ubuyobozi bw'akarere ndetse n'abandi bafatanyabikorwa bagize uruhare harimo UCC kubajyana i Gatagara bakaba bakorerwa zimwe muri serivisi bakeneye harimo abarwayi bo mu mutwe harimo abari bakeneye wenda izo nyunganirangingo n'insimburangingo tutabasha kubona ahangaha mu karere ka Rubavu byakorerwaga ahandi uyu munsi nshimira cyane UCC kuba nibura uyu munsi umuntu atakenera igare ngo atange kwibaza ngo ye baba we kuko tuzi neza ko akabyumvana ntazi ko uri hise mwishakiye ibisubizo mwashakiye ibisubizo mwarakoze abatekereje icyo gikorwa ibindi bikorwa byagezweho harimo abo twabashe kubonera imbago bageze muri 2027 batuye mu mirenge itandukanye y'akarere ka Rubavu nabyo byagezweho bifatanyije n'inzego z'ubuyobozi ubuyobozi bwite bw'akarere ndetse n'abafatanyabikorwa batandukanye harimo abo twabashe kubonera ikoni yera n'abafite ubumuga bwo kutabona ndetse bigerwaho ku bufatanye n'ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu ndetse n'abafatanyabikorwa batandukanye bakorera muri aka karere barimo UCC harimo RUB ndetse n'akarere ka Rubavu ni inkoni yera 316 twatanze muri iyi myaka itanu habayeho n'ubundi kwegereza ibikorwa abaturage kongera ubushobozi n'ubumenyi abaturage bishyize hamwe bakumvira amatsinda cyangwa amakoperative ariko buri mwaka imihigo y'akarere ka Rubavu kawurekamo umuhigo wo kongera ubushobozi amatsinda cyangwa amakoperative yateye inkunga ageze muri 2026 kuri uyu munsi tugeze ku rwego rw'uko buri murenge harimo koperative irenze imwe zigeze muri ebyiri cyangwa eshatu hatejwe imbere imikino y'abantu bafite ubumuga irimo iyo bagiye ahangaha y'abafite ubumuga n'abafite ubumuga bwo kutabona ariyo gorwo ndetse mwabonye n'ibikombe hari ibyo tutabashije kuzana biri hariya ku karere ariko
Nous sommes
uyu munsi ikigo cya Ubumwe Community Center cyatanze amagare ku bantu bafite ubumuga gusa saya amagare gusa kuko na karere katanze inka n'intama ku bantu bafite ubumuga gutangiza inka biri muri gahunda ya gira inka mu Nyarwanda gahunda ya buri munyarwanda ibi biranashimangira ko kuba leta yaratangiza inka ku bafite ubumuga nabo ibafata ku buryo bungana nk'abandi bose batabufite mu ijambo umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza y'abaturage Ishimwe Pacifique yagejeje kubitabiriye yavuze ko intambwe imaze guterwa ari nziza mu kwita no guha agaciro abafite ubumuga ahani naho yaboneye umwanya wo kubahamagarira kwibumbira mu mashyirahamwe nk'uburyo buzatuma byorohera leta kubitaho bari hamwe yanashimiye ikigo cya Ubumwe Community Center nk'abafatanyabikorwa beza aho banatangiye gushaka uko ibikoresho bikenerwa n'abafite ubumuga byajya bikorerwa muri iki kigo nashimire abafite ubumuga ibikorwa byinshi bagezeho mu kwiteza imbere ndetse no kwihesha agaciro nk'abanyarwanda aba bantu bose turimo tubona hano bafite ubumuga iyo bari kera twakagombye kuba tubabona mu muhanda bicaye ku mihanda bose barimo basabye ariko nk'uko babivuze mu bikorwa bigenda bikorwa byo gutera inkunga bamaze kwishyira hamwe mu matsinda cyangwa mu makoperative ubona ko abantu bagenda biga kwibeshaho kwigira no kwihesha agaciro kandi ibyo bikorwa birakomeje ntabwo tuzahwema na rimwe kwegera abishyize hamwe ngo tubafashe nkaba nkangurira n'abandi rero ngo batarigegerana kugira ngo mwibumbire mu makoperative umuntu nakenera kugira icyo abafasha ajya agiraho abasanga abishyize hamwe Imana irabasanga si baturage beza turabasaba abantu bafite ubumuga mujye mwibumbira hamwe niba ari ubumuga bwo kutabona sinagomba ko mugira n'amakoperative y'abafite ubumuga gusa ubundi nta nubwo tunavuga ngo koperative z'abafite ubumuga tuvuga koperative ziganjemo abafite ubumuga kubera ko bo bonyine ntibabwigira biba bikeneye ko hari abandi babana nabo badafite ubumuga bakabafasha noneho ubwo bufatanye bukazamura imibereho yabo myiza nibura ubwo buryo rero leta y'u rwanda ihitamo ko abanyarwanda bose bakorera mu bumwe kuko ibikorwa by'umuntu umwe bishobora gucika intege akabura umubyutsa akabura umuhagurutsa ariko iyo muri kumwe iyo umwe agiye gucika intege abandi barakuzamura ku buryo ibyatangiye bitarangirira aho ngaho cyane cyane nk'iyo muri koperative cyangwa se mwibumbiye mu itsinda hakagira igihombo mugira iyo urumva bihita birangira ariko iyo ari muri benshi mujya inama mukavuga muti twigomwe n'iki ngiki mukongera mukizamura natwe iyo tubimenye tukongera tukabaherekeza tukagira indi nkunga tubagenera iki rero numva ari nacyo nasorezaho kwigira birashoboka ku bantu bafite ubumuga ibyo nahoze mbwira aba bantu bahawe inka cyangwa se aya matungo magufi mukwiriye kuyafata neza nk'uko muyahawe niba mwazibonye ziriya nka n'inka nziza pe abari bazifite bari bazi ko bazazitunga ariko bazifashe neza ku buryo tuzibonye zisa kuriya bisaba rero ko natwe abazihawe tuzitaho uko dutegereje natwe kuzaziturira abandi ariko tukazitura murabizi ko mu muco nyarwanda igicaniro cy'inka ntigikwiriye kuzima igikwiriye kuzima ni ukuvuga ngo niba uhawe inka ugomba kuyiragira ukayahirira ukayimeza neza ukayitaho mu buzima bwawe mwabonye ko twabahaye n'imiti nibura y'ibanze kugira ngo zikure neza hanyuma nizimara kubyara namwe muzaziturira abandi ariko cya gicaniro kigumemo rero birasaba ko n'ubuyobozi bw'umurenge natwe dukomeza kubazirikana no kubaherekeza kugira ngo he kudutsikira hari uko tugira gutya umuntu akabona inka iramunaniye hari abatari inyangamugayo bazigambanira bacya mu gitondo akatukira ati bayiki kandi yayigurishije turagira ngo rwose tubabwire ko ibyo ngibyo tutabyemera tuzabirwanya ari nayo mpamvu tubakangurira gushyira inka mu bikumba kuziraza mu bikumba kugira ngo umutekano wazo witabweho hanyuma mu gitondo igi iri mu kiraro yahirirwe ijye neza ubundi ubone amata nawe
bibeho neza nk'abandi baturage Rwanda rwifuza ko twifuza ko umuturage w'u Rwanda agira ubuzima bwiza abaho neza agatekana ariko akanatera n'imbere nabonye hari abantu bababaye cyane ko badahawe amagare bose kugira ngo umuntu ajye mu igare hari icyo bisaba hari imyaka niyo mpamvu mwabonye hari amagare y'abana hari n'ay'abantu bakuru ariko ku bana nabo hari imyaka umwana aba agomba kujya mu igare hari igihe rero umwana aba agikeneye kugororwa hari ingingo zigikeneye gukomera kugira ngo abone ajye mu igare bose ndagira ngo mpumurize ababyeyi bagize icyo kibazo ni muyoboke iki kigo hari ibyo wenda serivisi batanga bataguze serivisi zo kugorora ingingo izo ngizo barazikora hanyuma umwana akajyagera igihe cyo kujya mu igare yaba ari ikigo yaba ari abafatanyabikorwa abantu baba babibona ko umuntu ageze igihe cyo kujyamo hanyuma bakarimushakira akaribona ariko ndagira ngo tubanze icyo by'ibanze ntabwo ari ukugira ngo rwose mwumve ko hari ababihawe hari abandi batazihawe hari abo numvise bitotomba ngo ubu bampamagara iki ibyo ari byo byose waje hano hari icyo yungutse hari icyo yungutse hari icyo yumvise hari icyo yabonye ko abafite ubumuga barabishoboye niba umuntu utabona yiga kaminuza akaba yigisha ari umukozi wa leta uhembwa nk'abandi kubera iki wowe wumva ko umwana wawe atajya mu ishuri ngo yige agire ubumenyi azibesheho ndetse azabesheho n'umuryango ibyo byose birashoboka ariko nitwebwe dukwiye kubigiramo uruhare kumva ko umuntu ufite ubumuga ntacyo atakora nta na kimwe murabizi ko dufite abadepite dufite abayobozi batandukanye hari abandi dufite nk'umudepite uhagarariye abafite ubumuga nta aramugaye afite ikibazo cy'ukuguru kugira ngo nta kuguru kumwe ntabwo afite kwaracitse ariko ibyo ntabwo bimubuza gutanga ibitekerezo mu nteko kandi ibitekerezo byubaka igihugu nta nubwo atanga ibitekerezo bifasha gusa abafite ubumuga ahubwo ni muri rusange abanyarwanda bose ntabwo kumubuza kubatekerereza urumva rero ko uruhare ni urwacu dukwiriye guhindura imyumvire ntabwo twese wenda ntitwakwiga ngo tuminuze tugere aho ngaho ariko nibura niyo twakwiga n'imyuga niyo twakwiga bike bishoboka ariko birashoboka ko twabaho tudasabiriza twabaho tutari ahantu hamwe bashimire nk'uyu mugabo rwose nabikomozeho nk'ubu ngubu babonye igare ashobora kujya agenda nko ku isoko umurenge ushobora kugira amafaranga duha abantu batishoboye inkunga ihebwe ntabwo batishoboye ariko kandi iyo nkunga ikishyurwa ku bantu bari mu cyiciro cya mbere n'icya kabiri rwose yakwicara ahantu hamwe ariko kwizengurukaho n'igare agahereza umukiriya icyo amusabye agakomeza ibyo ntabwo byamubuza nibura iyi nyunganirangingo iramufasha kugira nawe kuba yatekereza uburyo bwo kwiteza imbere rero ni byinshi kandi birashoboka ikibi ni mu mutwe kandi turashoboye gutekereza turabifite dufite ubwenge buzima waba afite rwose ikindi kibazo turahari mureke dufatanye ibyo leta yatangije natwe dushyireho akacu dukomerezeho mwe twese turi abanyarwanda niba leta itaduheza nta wundi muntu ukwiriye kuduheza uburenganzira bwacu natwe rero mureke tugire uruhare mu kubuharanira abafite ubumuga ni abantu nk'abandi kuko barashoboye mwe mwafashe uyu mwanya mukareba ubumwe Community Center TV ndabashimiye cyane reka mbasabe mu kandi ahanditse subscribe nimurangiza musangize abo muziranye aya mashusho kugira ngo ubu butumwa bugere kure murakoze.